Because he is good, because he is good. Icyaha cya mbere ushinjwa ni ubusambanyi. Nari nabikoraga nk'uwikinira. Gute ukinisha gukora icyaha? Nuko ndi umuntu. Ngo umwana wundi abeshya inkonda, aho kantu njya nkigiraho. Ese niba ari iyo ndeshyo uransumba, nibyo, ariko wowe se niba unsumba, weho ntaho wagera ngo uhure n'umuntu rusange aragusumba. Urakaza neza mu rubanza. Imana yemeye ko imyaka ibaho, kandi nanone yemera ko imungu ibaho. Imana yemeye ko imyaka ibaho, kandi nanone yemera ko imungu ibaho. Umuntu iyo yemeye kwirinda iyo mungu, hariho n'umutafata akawuhungiza. Umuntu iyo yemeye kwirinda iyo mungu, hariho n'umutafata akawuhungiza. Every time I need the blood of Jesus. Every time I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every time I need the blood of Jesus. Urubanza ruratangiye. Baturage bagize iki gihugu cy'u Rwanda, ba nyakubahwa abayobozi bakiyobora mufatanyije n'umukuru wacyo ari we Perezida Paul Kagame, mbifurije gukomeza kubana n'Imana mu buzima bwanyu bwose. Ndabashuhuje mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana w'Imana ari we Yesu Kirisitu n'iry'Umwuka Wera. Ubuntu bw'Imana n'amahoro nibubane namwe. Vuga amazina yawe, urubanza rutangire. Navutse 89. Ibyo ntabyo nkubajije, nkubajije amazina. Ubundi amazina yanjye asanzwe nitwaga Musabyimana Gororiyona. Urubanza ruratangiye. Akoze kutwakira. Icyaha cya mbere ushinjwa ni ubusambanyi. Nari nabikoraga nk'uwikinira. Gute ukinisha gukora icyaha? Nuko ndi umuntu, hari aho nshobora kwibeshya. Ese ntuzi ko icyaha cy'ubusambanyi Imana icyanga urunuka? Mbibwiwe n'iki? None ntiwigeze usoma Bibiliya? Nabyibazagaho cyane, bikantera no gucumura n'ubwihebe muri njye, nkitekerezaho n'ukuntu nzabakomeza kubaho muri ubwo buzima, nkavuga nti ndamutse mvuye no mu mubiri igihe kigeze, ntishobora kuva no mu mubiri ukomeze guca abana, nti niko wabishimye. Ese ntiwari kubaho utabikora? Ubundi iyo umuntu agukunda aba akunze n'ibyawe byose, ibyo wamusaba ubwo n'ubundi yabyubahiriza. Niba yumva nk'ubu nanjye ibyo nzamusaba akabasha kubyubahiriza, ubwo niwe mukunzi wawe. Uribeshya cyane. Kuba umuntu ari umukunzi wawe ntibisobanuye kwiyandurisha ubusambanyi. Nsigaye ngerageza buryo kimwirengagiza, sinanaherukana nawe. None iyo akubwiye ko aje kukureba, kubera icyo ubyemera? Ndahari, ndamubwira nti mu izina rya Yesu, ntinzakubwira hanyuma. Ariko byaragaragaye ko wajyaga umutumira iwawe. Iwanjye se? Iwanjye hari n'uwuhasanga, no kugenda duhura mu nzira gutya. None ukurikije amaherezo yabyo, ngo nta somo wabikuyemo? Somo nakuyemo nyine ni uko n'ubundi ngo umwana wundi abeshya inkonda, aho kantu njya nkigiraho. Wakabaye waratekereje ku iherezo ryabyo mbere. Icyo gihe hariho igihe n'abantu babaho bagakumburana gutyo, ariko buno sinjya ngira n'umutima ukumbura no mu rugo. Ubwo rero ugiye kuzira kutihesha agaciro. Ariko n'abambwiraga gutyo benshi ugasanga ari abantu b'abagabo bashatse abagore babo, nkavuga nti n'ubundi burarankunda ngira ngo acumuze, ntabwo ari urukundo rusanzwe. Buriya ndamutse mwemereye mweruriye, nti n'ubundi wasanga njyana muri ibyo bicumuro bindi. Bakubwira iki? Ngo ningire icyo mumarira, ngo ningire icyo mumarira. Ugira icyo umumarira no kugira gute? Ahanini baba bavuga ngo umuntu asambane nawe. Ikindi cyaha ushinjwa ni uko wahaye umwanya iby'isi. Ukiyibagiza gusenga. Ubisoma hehe? Ikimenyetso kibiranga ni iki? Ibimenyetso ni uko wabayeho utayisenga uko bikwiye, kandi n'ubu iraha ry'isi rikaba rikigukurikirana. Aho Imana izabimfashemo rwose. Ibindi, niba ntariryoheje ndi inkumi, nziryoshye ndi umukecuru. Urabikora nubwo ubihisha. Ntawe nigeze ubundi mbibwira, ariko bikurikije n'ukuntu naho mba naragiye, mba nyine gutyo aha. None ubwo urabona tukubeshyera? Nanone bishobora kubaho. Burya n'ubuzima umuntu agenda acamo, hariho igihe buguha amasomo, bukakwigisha. Ese mu by'ukuri kwihana wumva ari ikintu gikomeye? Ni urugamba. Nta rugamba rubirimo, ahubwo ni ubushake buke. Vision yaraje. Ese vision niyo yakugize umupfapfa bigezaho? Nari nabikoraga nk'uwikinira. Niba warababaje Imana wikinira rero, yagukinira no mu muriro. Si Imana yaturemye si imwe? Hari uwo yigeze yita ngo uyu muntu mwise iki n'iki? Jya muriro, nta menshi mvugana nawe. Jesus. Jesus. Niwanga kugenda ku neza, uragenda ku nabi. Ese niba ari iyo ndeshyo, uransumba nibyo, ariko wowe se niba unsumba, weho ntaho wagera ngo uhure n'umuntu rusange aragusumba. Ntibagutware. Jesus. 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 Continue. Ubwo se wowe ako ngako ntiwagasobanukirwa?